Akuzomu tezi kifimba ikaze uyu munsi ngiye kwagezaho ibirungo by'icyayi maze iminsi mubaza uburyo mwavanga ibirungo by'icyayi dufite hano mu Rwanda kugira ngo biryohe bihumure kurushaho ariko uyu munsi ngiye kubibagezaho ubwo mperutse kubagezaho icyayi cy'umuravumba abenshi barampamagaye bambaza ngo mbabwire uko wavanga ibirungo by'icyayi dufite mu Rwanda bigahumura neza bigasa neza bikaryoha kurushaho uyu mwanya rero ngiye kubibagezaho kandi bagezeho n'uburyo mwabivanga kugira ngo nyine biryohe kandi bigire akamaro kurushaho. Ngiye rero gutangira mbagezaho ibirungo by'icyayi dufite hano mu Rwanda dukunze gukoresha mu Rwanda ibirungo by'umwimerere tugira muri jaride yacu byinshi ni kubiberekera muri jaride yanjye hanyuma mbagezeho n'uburyo mwagenda mubivanga buri kintu uko wakivanga n'ikindi kugira ngo gihumure kandi kikugirire akamaro kurushaho. Ngiye gutangira mbagezaho ibirungo. Iki kirungo cya mbere ni mante, iki kirungo cya kabiri bakita lipia. Lipia Straw Dollar abantu benshi ntabwo bakunze kukigira mu Rwanda ariko ngiye ndagifite. Iki ngiki kindi nacyo cyitwa Lipia Alba. Lipia Alba abantu benshi nabo ntibakunze kukigira mu Rwanda ariko ngiye ndagifite. Hanyuma hakaza n'iki kirungo tuzi twese umucyayicyayi. Ikindi kirungo nacyo tuzi twese umuravumba. N'ikindi kirungo tuzi twese ikindi tangawizi. Ikindi kirungo nacyo tuzi twese ni umwenya, n'ikindi tuzi twese ni ibibabi by'amacunga by'indimu. Ibi nabyo ni ibibabi by'amacunga, ibi ni ibirungo tuzi twese usanga abantu benshi bazi ariko uburyo bwo kubikoresha usanga butandukanye. Ibirungo mbese tutazi hano mu Rwanda ni ibi birungo bibiri naberetse nabyo byo mu bwoko bwa Lipia. Lipia Alba na Lipia Straw Dollar abantu benshi ntabwo bakunze kuyigira ariko hari abagiye babifite. Noneho ngiye kubagezaho uburyo mwagenda mubivanga kugira ngo bihumure nk'uko ari byo mwasabye ari nayo ntego y'iyi videwo. Imante ushobora kuyiteka yonyine uko ubitekura kuzi ubiza amazi wamara kuyabiza ukaba washyira n'ibibabi bya mante ugakora icyayi cyawe ukaba ukoze icyayi cya mante. Ariko ngewe ndabifata mfata ibibabi bya mante amazi yamara kubira nkabanza nkishyiraho amajyane nkishyiraho n'ibibabi bya mante bigahumura cyane kandi kugira ngo bihumure wibuke ibirungo byose kugira ngo bihumure kandi bikugirire akamaro ni ukubishyira mu mazi yabize ukamazamo nk'umunota umwe gusa ntibimazemo umwanya munini kugira ngo intungamubiri zabyo zidapfa kandi n'umpumuro yabyo igumeho yo kuvaho kuko iyo ubitindije intungamubiri zirapfa kandi impumuro yayo ikagenda igabanuka ntiwumve bihumura neza. Iyi rero mpamvu ushobora kwivanga na tangawizi bigahumura cyane cyangwa se ukayiteka yonyine ariko iyo uvanze na tangawizi irahumura cyane cyane. Ariko noneho iyi Lipia Straw Dollar niyo mbanje kukugezaho. Lipia Straw Dollar ni ikirungo gihumura cyane kurusha amacyayicyayi kandi ni igiti kiba igiti kinini n'igiteye muri jaride kiba igiti kinini ku buryo ubona ari n'igiti cyiza kigiye gifite indabo usanga gifite uturabo twiza muri jaride. Ariko iki kirungo nk'uko iyi videwo igamije kukwereka uko wavanga ibirungo kugira ngo bihumure neza kandi biryohe kurushaho iki kirungo cya Lipia Straw Dollar ugiteka cyonyine nta bindi uvangira kuko ni ikirungo gihumura cyane cyane ariko wihaye kukivangira usanga umuhumuro wabyo utari mwiza utabaye mwiza reba ukuntu turabo twacyo tumeze. Ikiri muri jaride rero kiba kimeze neza kandi niyo gitetse kirahumura cyane mu cyayi cyaba icyayi washyizeho amajyane gusa cyangwa se cyaba icyayi washyizemo n'amata. Hakaza noneho iyindi Lipia ubwoko bwa Lipia ni uku Lipia uyandika nushaka nawe uzajye kuri YouTube cyangwa se ujye no muri Google rero uzabona akamaro kabyo. Iyi Lipia Alba ijya guhumura nka mante imeze gutya. Niba utayizi rero uzabwire ndayifite urabibona ibi byose ni kubiberekera muri jaride yanjye uzabwire ngo uyitere utera igiti witera nk'igiti utera ingeri injiga cyangwa ingeri ugatera ikamera vuba vuba cyane. Lipia Alba ntabwo itinda kumera ntabwo ari nka Lipia Straw Dollar. Lipia Straw Dollar niyo itinda kumera kandi irarushya no
mu kuyitegura idashyizemo ifumbire ngo rivomerera ntabwo ifata nta nubwo imera. Iyiripia rero ushobora kuyivanga na tangawizi nayo igahumura cyane cyane, ariko utanayivanze uyiteka nayo yonyine n'amajyane bigahumura cyane. Nibuke ntabwo bitinzaho n'ubundi ibirungo byose ntabwo bitinza muri ayo mazi, ubishyira mu mazi yabize ntubitinzeho ukabikuraho kare kugira ngo bikomeze bihumure kandi intungamubiri zabyo zigumemo. Noneho ikindi kirungo mu cyayi cyayi. Mu cyayi cyayi ni ikirungo twese tuzi twese. Mu cyayi cyayi rero urakute kurakuzi abantu benshi barabizi, urawufata ukabiza amazi, umara kubiza amazi ugashyiramo amajyane cyangwa se ukanywa amazi arimo mu cyayi cyayi. Nabyo ni byiza cyane kandi abaho kiba gihumura icyayi cyawo utavanzemo n'ikindi kintu, kiba gihumura cyane. Mu cyayi cyayi ushobora kuwuteka wonyine gusa ntujye gutekana n'ibindi bintu kandi kigahumura cyane cyane. Ariko hanyuma n'umuravumba rero, ikirungo cy'umuravumba ushobora kuwuvangira n'ibindi bintu. Ukawufata umuravumba ukawubanza mu amazi yamaze kubiraho ugashyiramo amajyane, amaze gushyiramo amajyane ukabanzamo umuravumba ukawumazamo akanya gato cyane nk'uko nabiberetse muri video yanjye. Yamumura y'umuravumba ugumamo kandi ugashyiramo n'ikindi kirungo wenda ugashyiramo nka tangawizi, birakomeza bigahumura cyane, cyangwa se ugashyiramo n'umwenya birakomeza bigahumura cyane. Hanyuma ikindi kirungo ni tangawizi. Tangawizi ivanga n'ibintu byinshi, ariko tangawizi nayo ishobora kuyiteka mu cyayi yonyine igahumura cyane kandi ifite akamaro gakomeye cyane. Ibi birungo byose bigiye bifite akamaro kabyo. Niba utazi ikirungo muri iki ngiki, utazi muri ibi ngibi, ni kukwereka. Niba hari icyo utazi akamaro kacyo, unyandikire muri komenti nzabikubwira byose, nzabivumuza byose mbikubwire. Ariko hari ibyo nagiye nkubwira hano waza no kureba muri video zanjye, wagenda usanga akamaro kabyo kariko. Hanyuma umwenya uwuvanze na tangawizi. Umwenya ufata amazi ugayacanira, wamara kuyacanira ugashyiramo yamaze kubira ugashyiramo amajyane byose byamaze kubira nyine ugashyiramo ibibabi by'umwenya, warangiza ugashyiramo na tangawizi waseye agatangawizi gake, ariko kugira ngo bitaza kukurya. Urabizi ko tangawizi hari ukuntu ikaze, iyo ushyizemo nyinshi irabimera nk'agasenda, ushyiramo nkeya ukaminjiramo ukabireka bikabira nk'umunota umwe, ubundi ukamina n'icyayi cyawe. Iki cyayi rero umwihariko wacyo nanone, iki cyayi wafashe umwenya ukavanga na tangawizi iyo washyizemo amata niho biryoha cyane gahumura cyane, ku buryo wanyweye iki cyayi ntabwo ushobora kunywa ikindi cyayi. Uzabigerageze urebe niba utarabikora, uvange umwenya na tangawizi, ariko uzabivange ku buryo utabimazaho umwanya munini ku muriro. Noneho ibibabi by'indimu nabyo ni ibirungo by'icyayi. Bamwe barabikoresha abandi ntabwo baramenye ko ari ibirungo by'icyayi. Ufata icyayi nyine amazi ukayabiza, yamara kubira ugashyiramo amajyane, warangiza ugashyiramo ibibabi by'indimu ugacanira akanya gato bigahumura cyane cyane. Aha ngaha naho iyo ushyizemo amata niho bihumura cyane kurushaho, wumva ari icyayi kiryoshye ukuntu, gifite imeze ukuntu, ariko niyo udashyizemo amata nabwo kirahumura cyane kandi niyo gukomeza kuyumva. Ibibabi by'amacunga nabyo ni ibirungo by'icyayi. Abantu benshi nabo ntabwo biramenywa cyane, abantu benshi ntibakunze kubikoresha, ariko ibibabi by'amacunga iyo ubishyizemo birahumura cyane cyane, ariko cyane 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 bigahumura ku buryo nta kindi cyayi ushobora kunywa utashyizemo ibibabi by'amacunga. Ibibabi by'amacunga ntushobora kubivangiramo n'ibindi bintu kuko bifite umuhumuro wabyo nabyo wihariye kimwe n'iby'indimu. Ushyiramo amajyane gusa, ugashyiramo n'ibyo bibabi by'amacunga cyangwa se n'ibibabi by'indimu bigahumura cyane. Ndakomeza kukwibutsa rero ko ibi birungo byose bigira akamaro gatandukanye, buri kirungo kiraha kigira akamaro kacyo. Hari aho usanga bihuza, ariko iyo ufashe nk'ikirungo kimwe ukakivanga n'ikindi biruzuzanya kandi bigakomeza bigahumura bikakuryohera cyane ku buryo udashobora kunywa icyayi utashyizemo ibirungo. Ibirungo byose kandi bigera hano mu Rwanda, nari ndabifite ubwanjye muri jaride yanjye, bigiye mbifite byose. Nawe ushobora kubihinga ukabihinga iwawe muri jaride yawe
ukabigira ku buryo wajya ujya kubikoresha ubisaruye umurimo wawe bikifite umwimerere wabyo bitaruniye mu isoko cyangwa se ngo bibe byaratunganyijwe mu nganda ubugeremo bya bintu byose bituma ubuziranenge buvamo. Ndagushishikariza rero kujya ukunda ibyayi wakoresheje ibirungo byawe bigirira iwawe mu rugo. Niba rero ukunze ibirungo waba ukunze ikirungo kimwe hano ukaba utagifite, imbwira nzakikugezaho. Kandi niba wumva wowe hari ibindi birungo usanga ukoresha byo mu Rwanda dukoresha mu Rwanda by'umwimerere wacu, ntavuze hano muri iyi video, unyandikire muri comment kugira ngo n'abandi babimenye, nanjye mbonereho nanjye nzabigire. Urabona n'ibi birungo nkwerekana ibyo mfite byonyine mu busitani bwanjye. Niba rero hari ibindi uzi wowe ufite ubingezeho nawe nanjye mbigire. Niba utabifite kandi nanjye nzabikugezeho, uzabinyandikire muri comment mbere ko utabifite mbikugezeho. Niba rero wowe wari ibyo wakoresheje bikakuryohera, wenda ubundi buryo wabikozemo bikakuryohera, nabyo bitwandikire muri comment kugira ngo twese tubimenye, tujye dusharingana, twigishanye, tumenye ibitugiriye akamaro kandi byujuje ubuziranenge nk'uko tubikoresha iwacu mu Rwanda. Naha rero ni byari bigize iyi video, mbizeye ko wifuzaga kumenya uburyo wavanga ibirungo mwese mwabimenye. Kandi niba ukunze video ujye ube like igeze ku bantu benshi cyane, kandi wibuke utwandikira muri comment nawe ibyifuzo byawe byose utwandikire. Naha rero yari mupenzi nk'ibisanzwe, kurikira inzozi zawe, inzira ni iyi. Bye.